iyi niyo mvu nyakwigendera Valence warusa ngo akora akazi ko gutwara abagenzi kuri moto mu mujyi wa Kigali yabagamo ari no nzerere mu mudugudu wa Kiberinka mu murenge wa Nyamirambo. Bamwe mu baturage batuye muri runo rupango bashimangira ko ngo uyu Valence yarasanganywe akageza uko gutahana indaya mu masaha y'igicuku ngo ariko yarayatahanye ikamubera agashobya ngo kubera yuko baraye barwana ijoro ryose mu gitondo indaya ikaza guhabwa amafaranga 2020 gakuramo akayo karenge ngo na Valence agasohoka mu rugo na moto agiye mu kazi bisanzwe ngo nyuma akaza kugaruka ariko bigaragara ko ngo afite intege nke ubwo yerekezaga ku kigo nderabuzima ngo nibwo yaje kugera ku rupango rw'umuturage aharyama kubwa intege nke biza kurangira ahatakarije ubuzima. Nyiri uru rupango mu ijwi ryaganira natwe umva uko yabiduhamirije. Amakuru ni ukuri, umumotari ni umupangayi wanjye yitwa Ndacyayisenga Valence. Ubwo rero yari amaze hano amezi agera kuri ane, nta mugore yagiraga, ingeso y'uburaya yo yari ayifite, yajyaga azana abagore mu masaha ya nijoro. Nagiye kumva numva mu masaha ya saa kumi z'urukerera numva induru, numva urugi bararukubita, noneho uko basakuzaga bigaragare ko bashobora kuba banaharwaniye, ariko ntabwo byamaze umwanya munini umumotari yahise yatsa moto arayijyana muri ayo masaha ya saa kumi. N'abandi bapangayi rero bagenzi be tubana hano mu gipangu bahise babyuka, nibo babyutse mbere, jyewe nabyutse nyuma nsanga umumotari yagiye. Kongera kugaruka yagarutse nyuma ari uko ya ndaya nayo yamaze kugenda. Amakuru yandi y'uko iyo ndaya yaje nuko yari yambaye ubusa ngaha n'imyenda yari yayikuyemo yayitaye aha hasi, baza kuyitoragura arakaraba, ngo amaze gukaraba yambara imyenda aragenda, ariko agenda avuze ko ngo yamwishyuye. Naho kumenya ibijyanye n'urupfu rwe ngo yaje gutabazwa n'umuturage agira ati: mu bigaragara ntabwo yigeze arwara umumotari, nubwo ntakundaga kumubona mu masaha ya kumanywa, ariko aho namuboneraga yari muzima rwose nta kibazo kindi yari afite. Ndakeka ko ashobora kuba bari mu kabari bashobora kuba ariho barwaniye. Ntabwo rero jyewe naje kumenya aho banywereye, nta no tubari turi hano hafi. Amakuru y'urupfu rwe yamenye isanga ye bwo wamenye ute ko yapfuye? Ni mukanya hashize nk'isaha imwe, ubwo narindi mo gukora isuku ku rugo rwanjye aha ngaha imbere, yaje anyuraho mbona ari acumbagira agenda afite imbaraga nkeya. Ndamubaza se Valence bimeze bite ko kutambwira bagukubise motiri hehe? Aranyihorera. Amaze kunyihorera rero nibwo yatambikaga yerekeza ku muhanda ujya Centre de Sante ya Rugarama, noneho ariko ntiyagera, yageze ku gataje hariya kwa Chantali agira imbaraga nkeya yitura hasi. Nibwo hazaga umudamu arambwira ngo witwa Valence amubwiye ko abi wanjye, ndagenda ndamwegura sinabasha kuvugana nawe, ntabwo yigeze, nta kintu yabashije kumbwira, imbaraga zakomeje kuba nkeya birangira ashize mu mwuka. Amakeka yabayishwe ni iki? Inzoga birashoboka ko yabaye yishwe yazize inzoga, cyangwa se akaba hari barwanye, akaba hari inyama yenda baba bamukomerekeje zo mu nda, kuko nta gikomere nigeze mubona. Aha ni naho bahera bavuga ko abasore bibana bakagombye kubikuramo isomo mu rwego rwo kwirinda indaya za hato na hato zinatuma bashobora kuhatakariza ubuzima nk'ibibaye kuri Valence. Turwakiriye nabi kuko nta muntu wakira urupfu rwa mugenzi we ngo arwakire neza. Turwakiriye nabi, ariko inama nagira abasore bibana ni ugushaka abagore, kuko abenshi baza barabataye mu ntara, ntibajye bazana ba bagore babo, izo ndaya bazihorere. Niyo nama nabagira. Inama nagira umusore ugura indaya, icyiza ni ukazana n'umugore, bitabaye ibyo akareka ingeso zo kujya mu bwayo, kuko nta nyungu ibamo, bakuramo indwara, impfu, ibintu byinshi bitandukanye. Niyo nama namugira na yindi. Valence wari umuzi? Ucumbitse hano? Oya, njye ndi umuturanyi ariko ntabwo nari munsi. Gusa Imana imukiza neza, nta kintu. Gusa abandi babonereho isomo.
ubwo twakubukaga muri uyu murenge urwego rw'ubugenza cyaribu ndetse na polisi bari bagikomeje ibikorwa by'iperereza mu gihe abaturage bari bakirimo gusaba kunga iyi ndaya yakomeza guhigwa bukware kugira ngo ibe yabasha kuryozwa icyaha cyo kuba yivuganye Valence ngo n'ubundi iperereza rikagaragazwa nimba yabahitanywe n'inkoni yaraye arwanisha n'izi ndaya cyangwa se hari ubundi burwayi runaka ubwaba bumuhitanye nyakwigendera Uwiteka Nyiringabo amutuza heze BTN TV mu murenge wa Nyamirambo mu kare ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence papa abandi bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Ndubu bavuga ko bagiye bakora ibikorwa by'ubwubatsi byari biri gukorerwa muri groupe scolaire ya Shango iherereye muri uyu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo gusa ngo babahembye ikenze nimwe izindi kenze zigera kuri ebyiri ngo hakabashize amezi agera kuri arindwi ngo batarayishyurwa nk'uko babigarukaho ikibazo twubatse imikingo y'amabuye n'inzira zijya mu gutwara ibiryo by'abana ku gikoni funguro arizo mire de sonom mu kwa mbere kugeza amagingo yanga akazi twagafunze ku itariki 9 z'ukwa gatatu niturishyurwa ngiye ubwange bande 118 bande amafaranga 50,000 kabana yakoze mu kigo cyashango hangaha udugudu wa Kamoza akaba mfite amafaranga 365 twobaka mu kingo y'amashuri hano ku kigo cyashango ikibazo dufite twese tukatugihuriyeho ari uko batwambuye kubatse iyo mikingo twayishoje mu kwezi kwa gatatu ku itariki 15 nibwo finisaje yose twa tuyirangije ariko ubwo mu kwezi kwa mbere bakaba bari baduhaye ikenze nimwe yonyene noneho mu gihe turimo gukora gutyo biba ngombwa yuko batongera kudufungira ikenze nibavuga ngo akazi gasigaye ngo nitukarangiriza hamwe ngo amafaranga bazaduherere imwe ngo turangije ibikorwa byose turabikora finisaje irangiye none ubwo twayirangije ku itariki 9 zo kwezi kwa gatatu kugezana n'aya magingo baratwihore burundu baratwambuye ayo mezi yose ashize ntago twiyeze duhembwa kandi ntitwanebwe twakoze neza akazi kabo baratwishimira ko twakoze ahubwo nkibaza ngo impamvu bataduhemba ni iyi abakenze ni nabiri ukudahembwa kwabo kandi bavuga ko byagiye bagira ingaruka zigiye zitandukanye ingaruka zangizeho ni nyinshi kuko nka mitiwere ndagenda mu nzira umutekano bakamfata Mbo babana mfite abana batanu harimo umwe watsinze bohereje Rusizi kwiga ubu ari mu rugo ntaragenda nta bikoresho ngo nkaba narakozemo mu kwezi kwa mbere twahagaze ku itariki 9 ubwo no kuvuga ngo mfite abana biga nanye mfite nabiga mu mashuri makuru kugeza amagingo nabuze ubushobozi bwo kuba nabashakira ibikoresho no kubajyana kugeza amagingo nanye mfite abana bagomba kujya ku ishuri nubo baricaye mu rugo bakomeza bifuza ko uyu murenge wagakwiye kubahemba kugira ngo babone ikizajyana abana babo ku ishuri icyo nakwifuza nuko batwishyuriza amafaranga tukabona abana bagasubira ku ishuri niba twananebwe nibadukate ko baduhaye asigaye nayo tuyahemberwa tugire icyo tuyakoresha icyo nifuza nuko nishyurwa kugira ngo abana banjye bagiye kubona uburezi nk'abandi bifuza ko nahemwe umwana akajya ku ishuri. Umunyamakuru wa BTN TV ubwo yageregezaga kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nduba n'ibyadukundiye mu gihe azabagize icyo atangaza kuri ikibazo cy'abaturage inkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ata abaturage bavuga ko iteka iyo bagiye kwishyuza ngo umurenge ubabwira ko muterankunga ari we banki y'isi ngo itarabaha amafaranga ariko bakibaza uburyo banki y'isi ngo inanirwa kwishyura umuturage w'Induba amafaranga angana n'ibihumbi 100 nabo ubwabo ngo bikabayobera aha niho bahera basaba ko ubuyobozi bwisumbuye bwaza bugakemura iby'iki kibazo cyabo kugira ngo imbaraga zabo bakoresheje bubaka aya mashuri bayazibyaza umusaruro babe babona amafaranga akomeza kubafasha mu buzima busanzwe ndije Khami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali n'abaturage batuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Kijojo babangamiwe n'igisambo cyitwa Hagenimana Fabien nk'uko aba baturage babidutangarije ubwo twabasuraga muri aka gace Hagenimana Fabien ikintu kibiteramo biriya byose ikibazo cy'ubusenge kandi nawe ari mu bantu akenshi baba badashaka gukora kumva ko azakoresha imbaraga ze aza akagushamo ibintu by'iterabwoba ashingiye agatuza ashingiye umuryango avukamo kumva ko yafata ibyawe
kungufu nicyo kibitera no businzi uragenda nubwo warubatse igipangu ugasanga ibintu byose bagiye babanje nyasi baramwiba afite igipangu kwa deo baramwiba afite igipangu nabo bakiba hano mu mudugudu bose barabiba bara uragenda igipangu bakaginyura hejuru bakaza ibintu byose bakabimara yaba amafaranga nyasi banza ari ibihumbi yavuga 500 batwaye hari n'umwana hari kuri pose ya nawe yazengereje abantu n'ikigo na directeur we yamujije baramutegeje directeur mu gandi urumva nibira aho akabimena ni nkoko akazi mu abantu bose arabiba agataha so ubwa mbere bamwandika amapingu na bisi meya wa karere yaje amujyana w'umudamu arongera aramwigisha ngo ubujura aruburitse ariko yarongera ariba nawe yatuzengereje aramanuka akagira nahari nuko bamanuka hejuru bukaza bugashaka umuntu urasiga inzu nubwo waba warubatse igipangu bakanyura hejuru ibintu byose ukabitwara nta kintu basiga hari uwitwa Deo baramwibye hari uwitwa Nyasi baramwibye abantu bose noneho utafite igipangu nabyo barabitwara byose batuma ku murongo byaba ihene yaba amafaranga yaba imyaka yaba inkoko zaba inkwavu yaba ingurube byose barabitwara ubuhani urakabije birenze n'igipimo ngiye babanje kunyiba ngiye gusenga n'inshanga ije idirishya ibinyobwa biri imbere y'igitanda ibiro birindwi n'ibishyimbo ibiro cumi nsanga zirangaye ibyo ngibyo mu gikoni bahakura inkoko cumi bazishora rw'imiyaga sinavuze narashoboye ejo bundi umuntu bita kandi biterwa umuntu bita tuyikunde muri kariya gace tuyikunde aragenda yiba igitoki ku mukecuru duturanye hari aherariya asize siki amuhagara atatu noneho tubijyamo inzoga z'abagabo barabitwima amupfumbatiza 20 twebwe iz'abagabo arazitwima arigenda intangaha birakabije ibipimo ibibazo bihari birakabije nibo batemana nibo biba mbese nta cyiza kiri ahangaha nta cyiza kiri kagwegwe ni ukuvuga uko umuntu yagira ntago nzi ibyaba n'imiti bipanga uraba babarije ntago wabitinya rwose nanjye biransetsa ipanga urabyirira rwose ngo bita Nyasi agera kuremo miliyoni ngo yagiye gusenga by'uragenda n'akazi kawe n'amafaranga mu nzu bakomeza bagira icyo bisabira ndetse bagasaba ko inzego zigiye zitandukanye zakagombye kuba zagira icyo zikora kugira ngo iki gisambo gishobore kuba cyajya kuganirizwa muri ya nteko y'abaturage gutora umuntu wese ukekwa agafatwa akaba yajyanwa bakamugorora ikibazo kijyanye n'ubujura se bagifata bate izi ngegero kereka uwazihumbahumba akazijyana bakagenda iby'ubu bujura kandi bikomeza bisobanurwa n'umwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze turuka mu bundi burere baje kwa Pagasa bahagera Pagasa bagasa nk'aho bashatse gupagashisha ubujura kuko abajura nabo bamaze kubona yuko abaturage bafashe ingamba ku byabo batangira bakoresheje na za moto baturuka mu yindi mirenge ntwara imbibi ariko umubare munini akaba ari abantu baje gupagasa baturutse mu bundi burere bwa Remi Ngabonziza BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda mu Karere ka Nyagatare mu Murenge wa Musheri.